agira ba kera ma hano hari ibintu byiye ko Manzitieri murangije imyitozo mwitegura umukino wa Ethiopia ubumwebwe n'abagenzi bawe mubaze imisi mukorana mwukomeza gute muri groupe imyitozo yagenze ite mwitegura gute angira ngo nko kubivuze koko imyitozo irarangiye twakoze imyitozo yo kongera ingufu imyitozo myiza izadufasha kuri match turi gutegura urebye muri groupe tumeze neza kandi icyo duteganya ni insinzi no gushaka insinzi kandi tukabasha tukayishakira abanyarwanda wakinye match ari ikipe warayibonye byanze bikunze bitandukanye nuko mwakinye match ari mutefite amakuru menshi ni ikipe kinite approach ya match umuntu yayitega ate ngira ngo koko Ethiopia ni ekipe itagihinduka ni ekipe ikina umukino buri makipe ayariyo yose aba awuziho ni ekipe ikina umukino wo hasi no kuvuga ko rero kujya gukina na Ethiopia aba wizeye koko ari ekipe iri buze kugumana umupira cyo ugomba gukora nawe nuko igura uburyo ugomba kugumana umupira kubarusha icyo navuga rero twakinye match ya mbere yari match iri ku rwego rwiza yari match iri hejuru ndizera koko uko match ya mbere iba yaragenze ntabwo ariko kuvuga ko ariko match ya kabiri bizagenda gusa turi kwitegura dushaka insinzi ntabwo bugendere cyane kuri match ya mbere twarayibagiwe yo kuko yararangiye ahubwo turi kureba iyi match turi imbere ese niki twakora kugira ngo tugumane qualification dufite kugeza kuri aka kanya mugiye gukina iyi match arimo impinduka mu kugarizi match ari wayikinanye na Mutsinzi Ange ni n'umukinnyi umaranye nk'imyaka itatu mukinana mu buryo buhoraho ubu ngo bagomba kuba impinduka nta mpungenge kuri automatisme ngira ngo koko abakinnyi bose dusanzwe dukinana muri ekipe y'igihugu ntabwo ari bwo bwa mbere tuba duhuye ari gukinana na RV ari gukinana na Aimable cyangwa ari gukinana na Ange n'abakinnyi bose duhora turebana muri shampiyona ndetse hari n'abamwe tuba dukinana muri mu maclub cyo navuga nuko kuba twahindura hakaba hajya mundi cyangwa hakavamo umwe ntabwo ari ikibazo gikomeye cyane ikibazo kiba gihari nuko wenda mutakora n'imyitozo ariko iyo mubashije gukora n'imyitozo mureba uburyo muzafashanya muri match ni igitego kimwe gishobora kuvamo kuko Ethiopia ivuga ko stile yayo murayizi iramutse ije igakoresha stile neza ni igitego gishobora kuvamo ko muri Afurika turabibona ibitego niba bibiri bivamo ntabwo ari match muzakinira kuri pressure abanyarwanda bizere ko qualification ihari ngira ngo koko kuri twebwe ntabwo turamenya ko kugeza aka kanya qualification ihari na mpamvu ubona ko turi gukora dushyizemo ingufu ntabwo twavuga ko kuba twaratsinze match ya mbere aricyo kiduha icyizere cyo gukomeza kugira ngo match ya kabiri nayo twumve ko tuyifitemo insinzi niyo mpamvu turi gukora dushyiramo imbaraga kugira ngo dushake insinzi kuri match ikurikira ndibaza ko tutagendera ku bya mbere ahubwo twebwe uko turi gukora turi gushaka insinzi ya match ikurikira ariko manzi mugiye gukina na Ethiopia nyuma y'iminsi itanu mukinnyi na Tanzania match mwarangije hano busa ku busa yari irimo abakinnyi babiri mpuzamahanga batazakina match yo muri iyi weekend ni avantage kuri mwe ni disavantage ni iyi match ya Tanzania iraza gufasha iki ngira ngo koko kuri twebwe biba byaraduhaye kongera kumenyana kongera guhurira hamwe kandi nibaza ko nta fotokopiya ya match ibaho twakinnye na Tanzania uko twakinnye twagerageje kongera gukora imyitozo kugira ngo tubashe gukosora amakosa twe twakoze muri match ya Tanzania nizera ko iyi match tujye gukina ya Ethiopia ibyinshi twarabibonye muri match ya Tanzania kuko ntabwo dushobora kuvuga ko match ya Ethiopia twahitsindiye iwabo niyo mpamvu tudashobora gukora cyangwa niyo mpamvu tudashobora gushaka mu maca mikare kugira ngo tubashe kongera guhuza umukino cyo navuga nuko rero abakinnyi baraje baradufasha ari Kagere ari Jacques baraje baradufasha koko ni abakinnyi twari dukeneye muri iriya maca ndetse binashobotse iyi maca ariyo gukina abandi ariyo gukina n'abakinnyi bose bari bava hanze twabona benshi so icyo navuga nuko rero ibyo biba byararangiye ahubwo tukongera tugategura ibindi ndibaza ko iyi maca ya Ethiopia abahari abatarabashije gukina kuri maca ya mbere koko nkuko bivuga ko hari umwanya Jacques hari umwanya wa Kagere batabashije gukina kandi bari hano ndibaza ko rero aba basugira bahoze ba Mico ni abakinnyi beza kandi bazadufasha muri iyi match ya Ethiopia ntabwo navuga ko rero kuba ba Kagere na Jacques barakinnye iriya match ya mbere aricyo gishobora kuba kidatuma nabo badushakira umusaruro kuri iyi match akabazo k'amatsiko umaze imyaka itari myinshi mu Mavubi imyaka itarenga ibiri itatu gutyo imyaka nk'itatu utangiye gukina mu rwego rwo hejuru za 2016 kuzamura uyu munsi uri mu bakapiteni b'iyi ekipe
niki kibigufasha kuko ahantu hose ugiye ugeze Rayon Sport ari capitaine APR ari capitaine mu mavubi mu minsi ngahe watangiye kushyirwa mu bayobozi niki kibigufasha ni leadership wavukanye niki je ntabwo navuga ko ari ukuvuga ko nagakwiye kuba capitaine imbere y'abandi bari bo bose ariko nibaza ko abatoza baricara bakareba koko bagavuga ati uyu mukinnyi ashobora kuba capitaine cyangwa uyu ngwe ntagashobora kuba capitaine ibarisho y'abatoza yari ibarisho y'abamamagaye nibo babasha kungira icyo kizere bakavuga ati aha ngashobora kuyobora cyangwa aha ntagashobora kuyobora cyo navuga rero aka kanya nshobora kuba ndi capitaine nejo kabara ndi capitaine ntabwo byagutungura hano niyo mwarabiganiriye muri hierarchy uri capitaine wa kangahe muri amavubi ya cyane ndo gatatu nyuma ya yabakame wa mbere ni Haruna wa kabiri ni bakame wa gatatu ni ngewe kuba Haruna azakina umukino ubona bizafasha cy'amavubi ugeranyije n'umukino ashize ngo koko Haruna kuba azakina uyu mukino ni ibintu byiza no kubona umuntu mukuru utwiyongeramo kandi akaza kudufasha no umukino umenyereye competition kandi ni umukino umenyereye kuganira n'abagenzi bese ndibaza ko rero iyi match agiye gukina ubufasha bwe burakenewe kandi buzagaragara cyane Asante. One, two, go. Hello. Go. Go. Three, four, five. Allez. Go. Go. Come on, hey! Stop!
Ahí va la red.